muvuga ubwoko bwanjye bwishwe nawanditse mu kwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane yewe Habyarimana Thomas Sankara. Ubwoko bwanjye bwishwe mu myaka makumyabiri byari mu kwa kane mirongo cyenda na kane ntibyaba mu minsi ine bigera mu mezi ane inaba ari inabi babanigana ubwibone mwirirwa mu rwamu babavusha urwamba mutagirirwa ibambe uretse kubabamba no kubambika injamba ubusa na jambo mwagiriwe urwango hagati mu Rwanda za Nyakibanda hamwe n'ibibondo kwicwa n'ibibando iyo mu mibande mwariwe n'imbwa abo ku buhanga no ku karubanda babata mu byobo n'ibihanamanga abagihirita babura bahuta mwari abanzi murinzwe n'abanzi inzigo zibagose inzige zibagesa nazo ziratsemba ziratsotsoba n'abo mu rutsiro ndetse no mu rubyiro abo mu rukora n'abi gashora na mushirarungu abo ku gasharu n'inyarusange barabashenye babashinyagurira abashize baranshavuza kuko ari akarengane kabuze kirengera uvuye mu ruhengeri ukanyurira ubengera za nyaruhengeri karitsi karongi ukagikarengera babakataga ingeri na utera umugeri babura uko bagira bazira kuba ingeri bicwa n'imigera ya ziriya ngegera mpora nibaza kuki ubwoko bwanjye bwishwe muri cya gihe cy'ibihu mu mvura y'itumba babagira imitumba amahinga ahonda intumbi mu birundo by'imirambo byabuze gihamba ndetse no mu mihanda harambitse ibihimba hirya mu mashyamba hepfo mu bisambu harimo abasamba imisega iseha isekanya imisokoro kaguma zigongana zibanogora amaso icyo gihe cyari kibi kigenda cyegereza iki izuba riraka Masaka ntiyatemwa batemaga imitwe bagatoteza abato batunda imitungo amatungo yitunze ubututsi ari igitutsi icyo gihe kiragahera ntiwabonaga aho uhera n'uwagiraga amahera yaburaga uwayaha ngo ayagure inkoho yitwe n'ubuhiri imihoro ihoga imihunda ihora impunzi zihunga ntizihunguka twe tubura urwunguko inkona ziradukwena n'abo twazahuye tubavanye hanze inyuma yahuye baduha inkwenene mu mashyi no mu mitiho baduhindura ibishungo baradushinyagurira ngo nidukure ubwatsi ntidushyitse tagisi batwima umutekano baradutererana n'abadutemye imitwe bahabonera umutwe bahembera urwango baraduhohotera bongera kuduhiga tukabura ihumure twihutira guhunga abandi barahongwa bahonderwa mu ruhame babura amahwemo na n'ubu baraho bituriye mu myobo ntibagira ikibatunga bahindutse igitutsi n'ubututsi bazize ntibwari ubwabo aya niyo mateka atazadutetereza kuko abadutereranye n'abadutemye imitwe badakwiye kwirata ngo babeshya abo batoya babyirutse tureba ko umutekano w'abantu ugera kuri bose imyaka makumyabiri ishize dushinyagurirwa batugira ibishungo munsi y'ibishingwe ese nishyuza indishyi ngo nsaba abanyamirishyi kunyishyura amashyo sinsaba impongano zo kumuma amaso dore amaraso arasama uwayisize wese azayasanga imbere aho amuremerera mututsi se kutatabaye kuba tubereye umwe nabo uretse kurebera wavugije impundu wishimye ko dushize usigara ushinyagura iyo uniyumanganya ukagira ayo maganya ntuvugane ubugome wirukire mu bye ujye kubisahura ndetse n'uwasambaga aho kumusezera waramusongaga iyo mirimo mibi wagiriye mwene so nzagukoza isoni kuko iminsi nigera abeza bagezeyo barenze izo nzigo hatakiri inzangano inzanda ziziyunga zande kubara umutwe.